Ese koko birashoboka ko umwana w'u Rwanda yabicyatswe mu gucunga ruhago kandi akabigeraho bihereye ku bato. Icyamamare mu gucunga ruhago Didier Yves Drogba ahamya ko ibi byagerwaho rwose ashingiye ku bintu bitatu. Icya mbere ni ukuba umwana akunda umupira, icya kabiri ni ugukora cyane ndetse na discipline, akaba yubaha abatoza, abasifuzi ndetse nabo bakina na bose, ndetse yongeraho ko umwana ushaka kuba indashyirwa mu gukina umupira agomba kuba yiga amashuri asanzwe. Tsinda batsinde Football Academy iyo yaba yarabigenje ite ngo ibone koko abana b'intyoza kandi bafite impano zateza imbere umupira w'u Rwanda. Hashakishijwe abana mu gihugu hose hakora selection. Twari durimo gufashwa n'umutoza Hitimana Thierry adufasha mu kigendanye no gushaka izo mpano mu gihugu hose, ari kumwe n'abandi batoza bagendaga bamufasha. Hitimana Thierry ni inararibonye mu mupira w'amaguru, yakiniye amakipe atandukanye, ni umutoza w'abatoza, yatoje amakipe nka Lyon Sport, Bugesera, Simba Victory Sport, ndetse ubu ngubu atoza KMC yo muri Tanzania. Tuza kubona abana bagera ku 66. Tuza kubahuriza rero muri Septembre, ari naho mu matariki 12-13 z'ukwa 9/2021 selection finale yabereye. Tsinda batsinde Football Academy ni ishuri ry'umupira w'amaguru ryatangiye mu kwezi kwa mbere umwaka wa 2022. Rifite intego yo guteza imbere impano y'umupira w'amaguru rihereye mu bakiri bato. Rikaba ari irerero rifata abana bari hagati y'imyaka 16-20. Iyi tsinda batsinze Football Academy ifite abakozi, ikagira abatoza. Uyu munsi dufite abatoza batatu, dufite umutoza mukuru, tugafite uwungirije, tukagira n'abazamu. Ikigo ni umunsi abana babamo bacumbitse ndetse n'abatoza bacumbikiwe muri icyo kigo. Hari salle de cinema, hari biro abashyitsi bakirirwamo, hari biro ya staff technique y'abatoza, hakabamo ishuri abana bakoreramo etude, ndetse bakagira n'ururiro restaurant aho bafatira amafunguro, ndetse bakagira n'ibikoni bifite abakozi babikoramo. Ari ukuntu bajya bakunda kuvuga ngo intsinzi ihera mu gikoni, kandi nanjye ndabibona ko ari byo. Iyo bariye bahaze bameze neza, abantu umupira barawuhamye kabisa. Isuku ni isoko y'ubuzima, agomba kugira isuku ku mubiri n'aho arara n'aho bari hose. Abana nimba bafite match cyangwa se n'imyitozo mu buzima bwabo bwa buri munsi, hari amarejime baba basaba, kandi nako nawe ugomba kwemeza ko ibyo bintu bagomba kubibona. Tu rero turabigura ibyo bakeneye. Ntabwo umwana yaba atariye ngo ajye mu kibuga azabwe umusaruro mwiza. Ntabwo umwana yaba arwaye ngo azajye mu kibuga. Umuganga ni umuntu ufite akamaro gakomeye cyane muri ekipe, kubera yuko afite akamaro ko kurinda imvune, afite akamaro igihe imvune zabonetse kuzivura, n'igihe habonetse imvune zikomeye kuba yazikora. Ngo umuganga ntabwo gusa ari ukuvura gusa, agira n'uruhare runini muri performance y'abakinnyi. Kuba ikipe nkatsinda batsinda yarahisemo kuba yakorana n'umuntu w'inzobere wahuye n'ama ekipe yose, abakinnyi hafi ya bose bo mu Rwanda bakomeye bamuciye amaboko. Iyo ushyize abana mu biganza by'abantu bafite experience bari muri domaine icyo kirimo, icyo uri gukora imbere ni ikintu kiba kizatanga umusaruro. Mbasangize ubunararibonye, mbasangize ubushobozi mfite, kugira ngo turebe nk'uko ndi mu bantu bamwe bajya bategura amakipe y'igihugu y'abana, nabo turebe ko igororero intego zabo bafite rwo kuzaba bafata abakinnyi bakabageza ku rwego rwo hejuru, twese dufatanyije kugira ngo nanjye hari ibyo ngezeho nafashijwemo n'igihugu, nanjye nagira abo mbisangiza kugira ngo ejo turebe ko twatanga igisubizo kirambye cy'umupira w'amaguru mu Rwanda. Tuzaba dufite imashini ziruhura abakinnyi nka ziriya ziri ku rwego rw'iprofesiyoneli, tuzaba dufite indi mashini nayo ikora nka barafu igihe mwagiye gukina, tuzaba dufite aho abakinnyi iyo bavuye mu mvune agomba gukorera imyitozo imusubiza mu kibuga ari bita strength and conditioning room. Ese tsinda batsinde intego zayo koko zizatuma umupira w'amaguru uhereye mu bato ugera ku ntego zo kuboneka ko abakinnyi babigize umwuga kandi bafite ubushobozi. 15 z'ukwa mbere nibwo iyi academy nk'uko uyibona yatangiye. Dutangira dufite intego yo kuvuga ngo aba bana bakina umupira kinyamwuga koko. Turimo gutegura icyiciro cya kabiri bigendanye n'amarushanwa no gukomeza kubashakira amarushanwa, ari nayo mpamvu mvuga ngo aba bana mu myaka ibiri nibakomeza kubona amarushanwa kuko barimo kuyanyuramo
bashobora kuzavamo impano nziza, dushobora kubona abakinnyi b'ikipe y'igihugu beza, dushobora kubona abakinnyi ku mugabane w'Uburayi, dushobora kubona intego abashinzwe iri shuri bazigeraho ku buryo bworoshye. Mu ntego zayo kandi, umukinnyi wese urererwa muri tsinda batsinde Football Academy agomba kuba yiga. Tsinda batsinde rero inafasha abana kwiga amashuri asanzwe, ku buryo umukinnyi uzahirwa n'umupira agatunga ibya mirenge bitazamugora kubicunga, ndetse kugira ngo n'igihe umupira waba urangiye amasomo yize amufashe kubaho. Ubundi umwana ukwiye gukina umupira kugira ngo izi ntego zigerweho akwiye kuba ameze ate? Umwana ukwiye gukina umupira aba ari umwana wumva kandi wumvira. Kuba wumva ni kimwe no kumvira ni ikindi. Ashoboye kandi ashobotse. Ashobora kuba ashoboye gukina umupira ariko adashobotse. Rero ibyo bintu bine iyo abifite nta kabuza akina umupira. Kugira ngo izi ntego zitaba amasigara cyicaro mu gutangirira ishuri, tsinda batsinda yifashishije abahanga mu kureba no gutoranya impano z'abakiri bato mu gukina umupira w'amaguru mu bice bitandukanye by'igihugu. Aha twavuga nk'umutoza Kanamugire Aloyzi, hari ingingo Francis ndetse n'abandi. Ese koko aba bana bazavamo abakinnyi b'inzozi z'igihugu? Ngende nk'ukuri rero umudu wanjye Sergio Ramos ni muri urwego nakishiraho, nabo navuga ngo nshaka kujya mu cyiciro cya kabiri. Kuko nuko niyumva icyiciro cya kabiri mfite ubushobozi bwo kugikina. Ushingiye kuko bakiriwe bakigera aho baba kugera ubu, ukareba neza ibikorwa remezo nk'ibikoresho birimo inkweto zo gukinisha, imyenda babonye ku nkunga y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ry'Ububiligi, reka ne kurenza ingohe n'abatoza b'intyoza bafite, ndetse ukareba neza ubunyamwuga uyu mushinga uteguranye, ntiwatinya kuvuga ko impamvu n'intego byo gushingira ishuri bizagerwaho nta shiti. Icyizere cyo kugera ku ntsinzi kiravahe. Kugira imbuto ikwiye ubutaka iganisha ku musaruro nkenerwa bisaba uruhurirane rukomatanye rw'ubumenyi, imbaraga, ubushobozi ndetse n'ubushake. Nibyo no mu Rwanda umupira wamaze kuba, navuga ngo urimo kugenda utera intambwe uba umwuga, ariko umuntu yifuza ko nibura akina ku mugabane w'Uburayi. Rero nimba ari byo twifuza kandi inzira irimo ari ukubanza gukina muri aya makipe, ushobora kutahakina ugahita ugenda i Burayi, nibyo. Ariko inzira igaragara ni ukubasha no kubaza gukina muri aya makipe yo hano mu Rwanda. Kuba inzozi z'aba bana zihuye neza n'intego za tsinda batsinde, nta gushidikanya ko umusaruro mu gukina no gutsinda mu mupira w'amaguru bizagerwaho nta gisibye. Kandi koko ngo ibijya gushya birashyuha, itangira rya tsinda batsinde ryahuriranye neza n'itangira ry'amashuri Kagame Cup 2022, aho ndetse ikigo cya Ecole Secondaire Gasiza abana barererwa muri tsinda batsinde bigaho kiyemeje kwiyandikisha mu irushanwa, ndetse bitwara neza kuko shampiyona yose y'amashuri Kagame Cup yarangiye ikipe nta mukino n'umwe itakaje, ari byo byayihesheje igikombe cy'uyu mwaka wa 2022. Ubu niyo kipe izasohokera u Rwanda mu mikino y'amarushanwa y'Afurika y'Iburasirazuba izabera muri Tanzania uyu mwaka, kandi intego nyamukuru si ukwitabira irushanwa ahubwo no gutsinda bakazana igikombe mu rw'imisozi igihumbi. Imbere dufite amarushanwa nka Fesa, nibaza ko nabwo icyakoreshejwe cyangwa se inama abana bagiriwe, imyitozo bakoze iri buze kongerwa, ndetse na niyo Fesa igataha mu Rwanda. Muri aba banyeshuri niho hagomba guturuka abazakinira amakipe y'igihugu, abazakina muri za shampiyona mu byiciro bitandukanye no mu mikino itandukanye. Ariko noneho abatsinze bakarusha abandi uyu munsi, urugendo ntabwo rurangiye hano, ahubwo ruratangiye, kuko mwabonye ko no kugera aho mugeze bishoboka. Ese koko abana bakina umupira w'amaguru hari icyo bakorerwa impano yabo ikaba imbarutso y'iterambere ry'igihugu muri rusange, cyangwa ikaba isoko y'ishoramari rihamye? So sometimes we get upset because it's the sport, we are competitors, but we are always together. Ntabwo wakora business mu muntu nakubwira ngo aze yamamaze ngo uvuge ngo hoye, kandi nawe ari muri business. Ikindi cya kabiri nibaza ko ari n'ibintu byafasha hagize, kuko nimba tujya gukina ubu tugiye kwitabira icyiciro cya kabiri, nimba ari umuntu uje agashyiraho produit ye tukerekera mu karere ka Muhanga n'urugero, ab'Imuhanga bazayimenya. Nitwerekera mu karere ka Gicumbi, ab'Igicumbi nabo bayibona. Nitujya mu karere ka Huye n'ab'Ihuye bayibona. Uko tugenda aho turimo kujya hose, buri wese arajya abona iyo produit. Rero ari we byamufasha, ari natwe biraza kudufasha. Icyo navuga ku bashoramari, reba nk'ubu aba bana batangiye batsinda, ubu bageze ku rwego rwo kwitabira Fesa.
nibaza ko aba bana bambaye jezi ziriho nibikorwa byawe rwabo wamenyekanye ku rwego ruri hejuru rero ni karibu nta mananiza yandi dufite ahubwo muze muri benshi ese koko kwigisha abakiri bato umupira w'amaguru kinyamwuga byaba ari impamba yatuma umupira w'u Rwanda ugera ku rwego nk'urw'abadusize mu iterambere rya football nibyo koko kuko nitudahera mu mizi ngo abana bakiri bato bafite impano mu mupira w'amaguru bawigishwe kinyamwuga nta na rimwe tuzarenga mutaru ntawatinya kongeraho kandi ko abandi ntacyo baturusha twebwe dukore nkabo nta rindi banga nimucyo rero dufatanyirize hamwe dutera ababana ingabo mu bitugu dushyigikire uyetsinda batsinde Football Academy yashinze yo guteza imbere no gukundisha abakiri bato football.